Rero mudukurikiye tanu kwa tanu, ndagira ngo mbereke ahantu ndimo ndazamuka. Uyu musozi nagiye nkukubitirwamo cyane. Nongera kubereka ko ahangaha niho nize amashuri yanjye ya tronc commun. Bana, ngo mu ishuri byaragoranaga. Ino nzu niho iwabo witwa Ivry, bakunze kwita Rugamba Yves. Ubu wiryamiye muri Canada. Wiryamiye Mu mujyi wa muri salo, Vancouver. wiryamiye muri Oya. salo. Padiri, uzi ko ushobora kubivuga abantu bagahita bagira, ushobora kubivuga gutyo abantu bakanaguseka cyane. Abantu bavuye hanze barabizi, riba ari ibanga. Riba ari ibanga nyine. Ryo kurara muri salo se? Ni nka rimwe rya muvara numvise. Ryo kurara muri salo. Uriya ubibajije neza, wabaza nk'umuhungu wawe bita Medibiti, niwe wakubwira neza uburyo muri salo haryoha iyo Oya, waryamyemo Medibiti n'ibiceri afite. Iyo waryamyemo kane. N'ibiceri afite. Medibiti. Umwana afite ibiceri ngo ajya anabemera hano hose. Uwitwa The Ben sinumvise ngo yamuguriye ngo amashaza y'ibisate, ngamugurira na pâte jaune n'ibidorari n'izo tronc commun ahangaha. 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 Aha ngo baguha nyuma. Ah, Iyo makuru ahangaha. ngenda nkurura. Umva, ikintu kimwe icyo banziho Mu byitwa za physique zo wabonaga uwabaga. Abantu dushobora kuba twari hano, habaga hano hari kuri segiteri, hariya hari kuri segiteri. None ubu ngubu haje ishuri ry'abadive. Abantu twiganye hano habaga urusengero rw'abadive, rw'abadivantisite hano umunsi wa karindwi. 17e jour. Aha hose hari ibibanza, aha hose. Ariko ushobora kuba uri mukuru. Aha hose hari. Bivuga ngo aha hose kabisa bajyana nko muri 50. N'ibyarisi 2008, 2009. 2008, 2009. Icyo gihe cy'imyaka nk'ingahe? Ah, nari muri cumi n'ingahe, 17, 18. Ya. So segiteri rero baje kwimurira Wigeze kutubwira ko utuye 27. Hano baje kwimurira segiteri. Njye nahavuye hayoborwa n'umugabo bita Kaboyi. Wayoborwa nande? Ubu ngubu ntabwo nibuka. Ngo wiganye nawe amenye, ariko ngo yakurushaga. Bamenya nta n'umunsi wa rimwe tugeze tugera mu ishuri, nk'uko yari mukuru kuri jyewe. Yari mukuru. Burasa ni mukuru wamenya. Namusanze Ujya ngo ajya 31. Namusanze yiga mu gatatu. Ariko afite 31. Mhm. Ah. Afite ingahe? Bamenya afite 58. Ariko nawe. Sans blague. Ni Sekaganda se? Toya afite 58. Aya ntukajye wese. Sekaganda afite 64. Ah. Bamenya hano hose hari ibibanza bro. Imyaka Rero twe twaciyemo hano ari intuza, ari umuhanda w'igitaka gusa. None ubu ngubu ari kaburimbo. Ari umuhanda w'igitaka gusa gusa. Ariko hari nk'ibintu byo kumbura. Hano nkumbuye kugenda turi ikivunge, tuba turagenda. Habaga abana beza se buriya? Nicyo kigo cyagize abana beza ku isi. Twari dufite Miss Aurore, twari dufite abana ba Miss iya na Miss Aurore yize. Ah, Rugunga ngo niyo yagiraga abana beza Oya, cyane. hari n'abandi bana bahize beza cyane bitwa ba Kadine. Hano? Reka. Bari bahari abana beza cyane. Ah. Abana beza bari bahari. Noneho bakagira abasore b'amabogare nkanjye. N'abayivuri. Ivi ntabwo yize hariya. Ivi yari umuswa, yigaga ahantu bita Hamudani. No, ahubwo hariya ni iwabo. Ni hafi ya hariya. Hariya ni hafi iwabo ahubwo. Waba wajyaga kurya umuceri kwa Ivu. Yarazaga kuwufifita mu kigo. Yes, nature.